Muraho nongeye kubasuhuza. Nitwa Uwimana Jacqueline. Nanone tugiye kurebera hamwe isomo ry'Ikinyarwanda. Ubushize twari twaribonyeho, ariko ndagira ngo turikoreho imyitozo. Ninde watwibutsa igihekane twize ubushize? Murakoze. Ni igihekane nja. Rero nagira ngo dukore imyitozo ijyanye n'ibyo twabonye. Murakoze. Nizere ko mwasomye amagambo nari nabahaye, ndetse mwaragerageje no gushaka andi yanyu tutigeze tubona. Umwitozo wa mbere, andika amagambo atatu arimo igihekane nja. Kabiri, curukura. Njoi ko di. Kabiri, ijambo rya gatatu, ijambo rya kane, ikibazo cya gatatu, himba interuro irimo amagambo akurikira: uruhinja, amavunja, ikibazo cya kane, andika mu mukono. Aya magambo. Ijambo rya mbere, kuvunja. Ijambo rya kabiri,
nja. Ikibazo cya kabiri curukura njo i ko gi. Ikibazo gikurikiraho ku gi nja ja ra. Ikibazo cya gatatu nja nya i. Kane ko u bu nje. Ikibazo cya gatatu himba interuro irimo amagambo akurikira: uruhinja, amavunja. Urakoresha ano magambo uduhimbire interuro. Ikibazo cya nyuma andika mu mukono aya magambo. Ni ukuvuga ngo aya magambo yanditse mu cyapa, muragerageza kuyandika mu mukono. Kuvunja, ubukonje. Murakoze, ndabashimiye cyane kubw'umwete n'umuhati mugira wo kwiga isomo ry'Ikinyarwanda, kandi mukomeze kugira umuco wo gusoma cyane. Bye bye.